wabapanga ute bahari bose bazima bari bazima defense ndabona nta kintu cyahindukaho pasiya no gukoza amakosa kumagaju napfa kumuha amahiri akongeruka mugirira ikizere igikipe nabwo ipfa guhindura umuzamu buryo mubite uzabona n'abatoza b'Iburayi muzamu aratsindwa ariko akamuhagararaho kavuga ati niwe natoranyije ko ari wa mbere sinshaka kwivuguruza ubwe na atangira guhuzagurika aratsindwa ariko kugeza igihe azamenyerera ndi kuri yo pasiya umwanya arawufite kabiri ni umborenga gatatu ni bugingo wa kimu kane gatanu Nsabimana Aimable yamaze kumenyerana gukina na Umari Nyingi keretse ndahakomeje kugaragaramo amakosa kuko ikipe ikutsindwa byanga bikunda haba ari ikibazo cy'abadefanseri bo mu mutima wa defense sefu kuri gatandatu ntakorwaho karindwi ntabwo sinabaza abanyamahanga ku munyamahanga n'umwe gusa Umari Nyingi kugeza ubu sefu gatandatu umunani Muhire Kevin icumi Adama Bagayoko nibo bakinnyi impamahirwe ruhande rumwe Mediane yisubiramo Mediane y'abatatu ni Sefu Muhire Kevin na Adama Bagayoko Adama gukina inyuma y'umwataka ku icumi abasatira Elenga Kanga ntakorwaho cumi na rimwe Azizi Basane sinamubona ubushize yarakinnye ukabona afite pesa ajya gukina nka Ojera ariko byamera kose agomba kubanza mu kwiyagura afite imyitozo nicyo yaguriwe agomba kubanzamo kuri karindwi azi mise akora imyitozo akina imikino ya gicuti icyenda nahashyira umwataka mushya Forunganye kuko ntabwo yaguriwe kuza kubanzamo ntibigaragaye ko adashoboye nibwo washyiramo umugande ahubwo abanyamahanga ubwo nibangaye batandatu barageze batandatu umunyezamu ndi kuri yo Umari Nyingi ahubwo banza barenze Umari Nyingi babiri Bagayogo batatu n'umurongo w'imbere batandatu nibyo nabo ngabo gicumi n'umwe numva nabanzamo kuko niba uriya mwataka wavuye muri Senegal ari muzima yarakize yaraguriwe kubanzamo ntabwo Chazi Bari yakomeza kubanzamo uwaguriwe umwanya hari ari muzima numvise n'ejo bundi Robertinho avuga ko imyitozo amaze iminsi akorana na ekipe afite icyizere ku busatirizi kuko niwe muntu wabanje kugaragaza impungenge cyane cyane kuri atake kuko Chazi Bari turamuzi ntabwo ashima kabiri kuri benshi ubwo neza uyu munsi ejo bagakina nabi ejo kuri benshi abakinnyi icyenda ntabwo Kadima agomba kujya kuri benshi agomba kujyaho nta muzamundi babonye baramubonye wa mwana Yves arahari Mugisha Yves ubwo ari kumwe na Kabange ko barakakina imyanya ibiri Ganijuru arahari Ganijuru Kabange ubwo ni batatu n'umuzamu batatu twibukiranye abadefense ariko bakwiriye kuba bari batatu ntibarenga batatu ariko umudefense rero muri axe we ntabwo umunyamahanga yajya kuri benche bowe barabyemerewe nari nabyibagiwe uwitwa Yusu Diagne nabyibagiwe bajya kuri benche nta kibazo Yusu Diagne agomba kuba hari Kadima agomba kuba hari Kambara abanyamahanga icyenda ubwo basimbura Chazi Bari agomba kuba hari kwa mwana ntibishoboka Kadime kuri benche umuzamu umusimbura umudefanseri Yusu Diagne Majari w'abatatu babiri Majari yose namugeraho Kabange ahubwo bugingo twari tubara abanyamahanga bagomba kujya kuri bench kuko urumva abantu batandatu hagomba kujyaho bane kuri bench ahoya ni icumi ni icumi muri rusange Kadime ni Yusu Diagne ni turareba abanyamahanga bari ngombwa bari ngombwa kubera ko nibyo binavugaga bya polisi nibyo ufite uriya murundi Musanga Henry ariko ntagitangaje cyane cy'uko ibyo akora na Zidane atabikora tureba ba banyamahanga b'umumaro bakenewe cyane reyo ifite abanyamahanga cumi na babiri burya hagomba kuvamo bane rero muri abo cumi na babiri babiri bagomba kujya muri stade Kadime agomba kuba hari Yusu Diagne agomba kuba hari ni babiri
ntabwo nihutira kuri majyariho kuko kanamugire no musimbura wa simbura sefu ahubwo ndareba mu basimbura abanyamahanga rifite Charles Barry ni ngombwa mwataka gomba ko afite umusimbura ni batatu undi yo ngombwa ninde Papley Papley si mwiza kurusha Richard se Richard ahubwo ahubwo reka nkubwire Kadimu ndi umunyezamu umunyamahanga uzabanzamo undi azajya stade ariko nabyo azajya stade kugira ngo bibonere Rayon Sports kubyungukira mu banyamahanga Kadimu tumwihorere tubonye Yunus Yusu Diagne Majariwa babiri Charles Barry batatu na ariko gende uva Papley na ariwe na umwanya kurusha Richard Richard ni umusimwize rega buriya nyine kanyize urumva Kazungu we uko niko abitekereza wowe urumva nyine ari abanyamahanga bane bajya kuri bench cyangwa abakinnyi 10 bareyo watora nyine bajya kuri Fede Mata abanyamahanga batane tukababonye hasigaye bane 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 basimbura bane basimbura icya mbere cyo nashyiramo ngiyewe Richard bwa sinamubura kuko reka mbabwira abanyamahanga Rayon Sports ifite 12 ifite abanyezamu babiri Patient ndi kuri yo Kadimu Ndiaye babiri shyiraho Omar Nyenge batatu Yusu Diagne bane Majari wa batanu batandatu Richard barindwi Papley umunane Charles Bar icyenda Folungany icumi Aziz Basane cumi n'umwe Elenga Kanga 12 hajye ubwo ntawundi twibagera cyangwa twibeshye 11 12 Adama Bagayogo nibyo bise byoroharira 12 nabo nga ngewe babinakuramo ahubwo kugira ngo mpite byoroshye bagiye mujye muri stade ni umuzamu umwe ni umudefansiri umwe ngo umudefansiri ni uriya nyine waje inyuma niwe nashyira muri stade ndetse ni umuzamu waba utabonye umwanya Yusuf Diagne cyane kibazo rero ko ufite abantu bo muri axe babiri buri akabanga si mubaragiye akabanga si urwego rwa Rayon Sports n'upfa kumushyiraho nyine nibira bya kanamugire kanamugire kuko hari upfa kumushyira mu basimba ariko si urwego rwa Rayon ureba urwego rw'abakinnyi ba Rayon Sports urwego rw'ikipe Yusuf Diagne ahubwo nuko ngo umwe niyibeshya agomba kubanzamo yaba Falingany yaba Nsabimana Aimable agomba kubona umwanya wo kubanzamo kimwe nuko coach ashatse gukinisha abadefenseri batatu nawe yamubanzamo ahubwo nanone ndabona umuntu witwa Papley natareba neza shaka kuzagisanga muri stade n'umunyezamu byashoboka nabyo hagati ya Papley na Richard umwe agomba kugira amafaranga ariko se nanone ndibaza ko twabonye Papley niba Papley niba Bagayogo gahara ariwe mwiza niwe munyamahanga uzajya utorwa ku 10 eh cyane no ugomba gutwara umwanya wa Papley none se kangubwire kuko ntiyateganyijwe ni umukinnyi abatari agomba kuba babiri Folungany ko numvise mu myitozo ngo arimo ararespondinga neza we na Charles Barry barwa n'icyenda n'icyenda umwe na runda gimo Aziz Basane agomba kuba ari hari ku ruhande undi ari Elenga Kanga abasimbura b'abanyarwanda bahaje n'undi na Fisto cyangwa na Fisto nibyo icumi mpamvu ko Papley ashobora kujya muri stade nuko na Fisto ni icumi ashobora kurikina yari kina ariko Fisto katumubare nk'umuwinga usimbura 11 Elenga tukagira na Iraguha usimbura kuri 7 Basane niyo mpamvu Papley abura habarizwa Papley biramusaba gukora cyane mu buryo budasanzwe kugira ngo abe umusimbura wa Bagayogo kuko niyo mpamvu nyine bivuze nyine kandi ayo mahirwe arayafite imbaraga nyinshi zagashyizwe muri mu satirize nuko wenda Rayon Sports muri no minsi nayo itari gutuma n'imyitozo umuntu agira ariko burya umukinnyi cyane cyane uba witabwaho nuko wenda nabo batenguha abantu bakinnyi nk'ukuntu Papley yari yitezwe ntabwo ari kuri gukina ariko yaza ko ari umukinnyi ukomeye unana ubutwe ko turi muri no deba yaje akarespondinga neza ahubwo navuze Rayon Sports 11 ubanzamo hari umuntu wangweho Robertinho ashobora gusubira ku badefanseri batatu nyuma ngomborenga amutoranya nk'umudefanseri wakina muri batatu nuko Ramanzi yakina muri Ahli Tripoli uziko Ramanzi yigeze gukina kabiri muri Reyo uwe arashaka Nsabimana Aimable ibumoso hagati Omar Nyenge na Omborenga imbere ya Omborenga Serumogo na Bugingo kandi bishobora gutanga umusaruro na Bugingo noneho hagati ni babiri gusa ubwo ni Sefu na Kevin gatatu kane gatatu noneho Bagayogo akaba imbere y'abataka babiri bashobora kuba basanarebye nabyo yajya hanze bashobora kuba ari Elenga Kanga
n'uyu munya Senegal munya Senegal yego n'icyo kintu cyane ngo coach aragishaka cyane kandi muziko cyamuhaya amahiru cyamuhaya umusaruro 2018 kiza kinishaka abadefenseri batatu umborenga rero ngo ntago amubara nkwakina ku ruhande